Cyangwa wavamo nkitambukira? Habaye iki ko ndi kumva uri guhigara? Kandi bivuze ibyo kuja kuri kabare, wasanga abategetsi kuri kabare uko kiri kuza kiri guhigara. Njye nabibabwiye, icyo batazatandura kitazaza kiri kunsakuzaho. Habaye iki? Umupadiri, nkubwire, nyinjojoje mu kiyaga cyo kwa Merega, ndakoranirwa ni gukora umunsi wose, uraba igitebo cy'ibijumba, ndi naza ndi kubiteka, none nsanze byose mwabimaze. Njye ntabwo njye mureka mubwire, njye ntabwo ibi ntabyemera, ntabyemera. Inzodo zanjye ntabwo mwaba muri kujya mwenyine gutyo. Mbese ubwo uko kugira ngo ibyo wasize mu bisangamo uzabaze we, urugo rurimo abandi ntabwo ibyo baba basizemo babisangamo. Ubu bihahiye urugo ngo ruze rwiteze imbere, rubijya nose ubagura kugira ngo tubisigire imbeba honyine, eh? Njye ntabwo kuruvamo urugo rwanyu, njye ntabwo kuruvamo, njye ni ukuri kw'Imana pa. Uzagenda mbese ibyo nibyo byatumye uhagarara mu muryango gutyo, wareka nitambukira? Njye ibijumba byose ntabwo mwabimara ngo mumbwire ngo njyewe njye n'umutarambyaye, njye mubwire, njye nta mutarambyaye, njyewe n'umutarambyaye. Uzagenda mama wambyaye njyewe cyangwa se papa wambyaye. Haraho ni amayobera, ibyo ari kubyita imikino da. Nese ubu ko iyo Njye yongeye kuntera agahinda. Njye n'igihe nzahuza nawe, n'igihe nzahuza nawe kugira ngo ibyo byose ugende ubimare, ubimaremo ibyo byose mubimare, ibijumba byose mubimare. Ni gute nzahuza nawe? Ni gute? Ni gute? Nese wavuye hano utariye? Njye mama, njye papa. Nese bagusigiye neza ko bisigaye? Njye papa, pa ndaje nkwereke. Ese bose, icyangombwa cy'ubutaka mwambwiye ko gihari kiriye? Icyangombwa nyine ngisize mu rugo, kuba nta kibazo wagura, hanyuma nkaja kukizana ukakibona, nta kibazo. Ntumbeshe. Ntabwo nakubesha, abagabo barahari, dore nguyu niwe nawe nakuye metero nawe barahari, dore nguyu abo baza ku nawe nakimwese nawe arabizi. Tugihura se nakubwiye ko gihari, icyangombwa kirahari, ntazi bose. Nta kibazo cy'amafaranga kuri banki se mufite konti? Turayifite, nta kibazo. Niba umuntu yatarafite yajyana kuyifunga. Turayifite, nta kibazo. Upfa kunyihera utwo buranga twanje nkigurukira, si hari ibindi. Amafaranga yose niyo mugomba kuyasanga, ariko ibintu byose byabaye kuri koranabuhanga. None se hari ikibazo? Nta kibazo gihari. Upfa kuba umutwe w'uburanga twanje nkigurukira, nta bindi. Ubwo rero Njye ndakubwire, kugira ngo ubone ko byose bishoboka hano, njye ntabwo inzu nawe mwanya kuyisubiramo, njye kaza nkwereke. Niba warayubatse.